Mwe byiza kuri mwese mukuri cye BTN TV uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda hagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Umuturage aratabaza nyuma yaho umugabo wamutaye agashaka undi mugore none ngo ari kugaruka agashaka no kumwica. Naho abarinzi barariraga inyanya barakekwaho kuziba bakanasiga batwitse inyubako zari zihinzemo. Ngiye kuryama mu gitondo nje mbyutse nsanga hameze gutyo. Ahi gutse cyake nkwaye ntabwo nari kuva nsanga ngo ngeze gitondo ntarasinzira. Abamotari baravuye mu karere ka Muhanga bakoreye igisa nk'imyigaragambyo mu mujyi wa Kigali nyuma yo kubeshwa ngo na president wa cooperative yabo. Cyangwa tumujyane Muhanga cyangwa tumujyane kuri polisi. Hano hari polisi zigeze ziza se kuva bamubwiye ngo aba bantu bakorera amafaranga yabo yabahe twebwe turagiye tujye mu byacu bati bagenda barava. Tuye kazi makuru yacu ku buryo burambuye mu gihe kugezweho nanjye Marie Parniyonkuru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Mbibutsa ko ayo makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu rero ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho Andrew Rucyahana wari Vice Mayor w'akarere ka Musanze ushinzwe ubukungu yibwiye ku mirimo ye ibireba bibaye nyuma y'uko yitabiriye umuhango wo kwimika umutware w'abakono wagaragajwe nk'uwagamije guhungabanya ubumwe bw'Abanyarwanda. Aho rero mu ibaruwa yanditse yegura yavuze ko bitari bikwiriye nk'umuyobozi kwitabira igikorwa nk'icyo gicamo ibice Abanyarwanda. Tukomeje n'amakuru ashaka tukomereze mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo aho inzego z'ubuzima zifatanyije na Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda batangije gahunda yo gukingira abana imbasa bari munsi y'imyaka 7 y'amavuko. Janvier Kamanza. Mu mwaka w'1993 nibwo indwara y'imbasa iherukaga kugaragara mu Rwanda. Ni nyuma yaho bimwe mu bihugu by'ibituranyi by'u Rwanda yongeye kuhagaragara kuri iyi nshuro. Urwego rwo kugirinda ku ruhande rw'u Rwanda ariho kuri uyu wa mbere tariki 24 u Rwanda rwatangije gahunda yo kuyikingira mu bana kuva ku bana bakivuka kugera ku bana bafite imyaka 7. Sibomana Hassan umuyobozi w'agateganyo mu gashami gashinzwe ubuzima bw'umwana n'umubyeyi n'ibikorwa by'abajyanama b'ubuzima mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC asobanura impamvu nyamukuru hibanzwe ku bana bari munsi y'imyaka 7. Kuva twamenye ko hari ikibazo kijyanye na polio ari mu bihugu by'abaturanyi Burundi muri Congo twahisemo na siko kugira ngo twitegure dukingire abana bari munsi y'imyaka 7. Buri iki gikorwa turimo turirinda none ko hari umwana washobora kuba yakwandura bitewe n'uko yaba adafite ubudahangarwa. Impamvu nanone tugomba gukingira abana bari munsi y'imyaka 7. Abantu bashobora kwibaza bati kubera iki abana b'imyaka 7 kuki atari abana bari munsi y'imyaka 10 cyangwa se na 15 kandi tuvuga ngo abana bari munsi y'imyaka 15 bose bashobora kwibasirwa n'icyorezo cya polio cyangwa se imbasa. Impamvu nuko kuva muri 2016 twari twarahinduye urukingo twakoreshaga rukingira abana tubakingira urukingo rurimo ubwoko bubiri bw'imbasa dushobora kuba twakingira. Urukingo turiho dutanga uyu munsi rwari rwaravuwe mu rukingo twatangaga. Impamvu rwo rwarakuwemo nuko iyo ndwara kuva muri 2015 isi yose yari ifite amakuru meza ko iyi ndwara yacitse itewe n'ubwoko bwa kabiri bw'agakoko gatera imbasa. Biza kugaragara rero vuba ahangaha ko nanone iyo mbasa yongeye kugaruka ariko iza nanone ikururwa n'aka gakoko ko mu bwoko bwa kabiri ari nirwo rukingo turimo gutanga uyu munsi. Impamvu rero dutagetinga abana b'imyaka 7 cyangwa se ari nabo twibandaho ni ukubera ko urebye muri 2016 kugera muri 2023 abo bana nibo batagize amahirwe yo guhabwa urukingo rubakingira ubwoko butatu bw'imbasa. Muri gahunda isanzwe y'ikingira bariho babona urukingo rubakingira ubwoko bwa mbere n'ubwa kabiri ariko ubwoko bwa mbere n'ubwa gatatu ubwoko bwa kabiri bwari bwarakuwemo. So kuba hari urukingo rero ni ukugira ngo tubahe amahirwe mu by'ukuri bagire ubudahangarwa ku dukoko twose dushobora kuba twatera indwara y'imbasa. Ni igikorwa cyakozwe abana bakingirwa urugo ku rundi. Bamwe mu babyeyi baba bana bavuga ko izi nkingo zigiye kubafasha kongera ubudahangarwa ku mibiri y'abana babo. Kudusanga mu rugo ni ibintu twishimiye kuko byabaye kutworohereza kandi tugategura abana mu buryo bitari buze kubavuna ko rimwe na rimwe umukoresheje umwana ingendo. Nk'ubu muri iki gihe cy'izuba hari igihe izuba riga umwana nabi nk'umwana utamenyereye kugenda ariko iyo badusanze mu rugo ni igikorwa cyiza cyane kuko biroroha.
rero kuba bakongera gukingira abana twizera ko bibahaye ubudahangarwa bw'umubiri kandi tukizera ko bibafasha kugira ubuzima bwiza. Kuba tumaze gukingiza uyu mwana urukingo rw'imbasa turishimye cyane nk'ababyeyi be. Kubera ko imbasa ni icyorezo kandi kigira ingaruka kuwo cyafashe agakurizamo ubumuga cyangwa se n'urupfu. Turumva twishimye cyane kuko umwana wacu abonye uru rukingo agize ubudahangarwa hehe nibyo bibazo byose byamugeraho. Abajyanama b'ubuzima badusobanuriye yuko impamvu uru rukingo ruje mu buryo budasanzwe byatewe n'uko iki cyorezo cy'imbasa hari ibihugu duturanye cyageze agize amezi atatu n'igice. Inkingo ziha umubyeyi icyizere yuko umwana afite ubudahangarwa bw'umubiri ku buryo niyo iyo ndwara bakingiye igeze mu buri w'umwana usanga afite ubudahangarwa ya ndwara ntimugireho ingaruka. Naho Imana Rosette umukozi mu muryango wita ku buzima ku isi OMS ushinzwe programme gukingira avuga ko intego nyamukuru ya OMS ari ukurandura indwara y'imbasa ku isi. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ku isi hamwe n'abandi bafatanyabikorwa bashyize imbaraga nyinshi cyane mu kugira ngo indwara y'imbasa iranduke ku isi. Subiye inyuma gato mu mwaka w'1988 ku isi yose hari abana barwaye imbasa bari bageze ku 350,000 ariko uko gahunda z'ikingira zagiye zihabwa imbaraga abana bagakingirwa indwara y'imbasa yagiye igabanuka mu bihugu byinshi ku isi. Iyo ubundi habaye kurandura burundu indwara igacika ku isi ntabwo haba hagikenewe ko ikomeza gukingirwa. Byatumye rero urwo rukingo rw'imbasa barukura ku isi rukurwa mu nkingo twatangaga mu gihugu mu kwezi kwa kane muri 2016. Hanyuma rero ubwo murumva ko byatumye abana bose bavutse nyuma y'icyo gihe urwo rukingo rumaze kuvanwaho ntabwo bari bafite ubwirinzi muri urwo rukingo. Ariyo mpamvu iyi gahunda y'ikingira ireba abana bose bari hagati bakivuka kugeza ku myaka 7. Iyi gahunda gukingira imbasa ni gahunda izakorwa mu gihugu hose hakingirwa abana bari munsi y'imyaka 7. Izakorwa mu gihe cy'iminsi 5 ikaba yatangijwe ku rwego rw'igihugu mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Mu gihe mu gihugu hose hateganyijwe gukingira abana bangana na 2,574,000. Jean-Vicka Manzi, PTN TV, mu ntara y'Amajyepfo, Rwanda. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango burashimira ishuri rya Centre Scolaire Amizero mu kugarura abana biba barataye ishuri bakagaruka mu ishuri aho biba bitangaje ubwo ari mu muhango w'abanyeshuri bamwe bari kuharangiza amashuri abanza. Mahoro Samson. Ishuri rya Centre Scolaire Amizero rikorera mu karere ka Ruhango kuri ubu rivuga yuko ngo ryihaye intego yuko ngo buri mwaka bagenda bareba bamwe mu bana badafite ubushobozi cyane cyane abana bataye ishuri maze ngo akabasubiza mu mashuri bakiga. Akavuga ko ngo intego ariyo bashyize imbere bitewe nuko ngo bagiye babona ibibazo by'abana benshi bataye ishuri ariko ugasanga kenshi na kenshi biterwa n'ubushobozi buke ibituma ngo hari abana bagiye bafata ngo maze bakaza kwiga mu ishuri ryabo. Ibyo bavuga ko ngo babona ko bitanga umusaruro cyane mu kuzamura ireme ry'uburezi mu Rwanda by'umwihariko muri aka karere ka Ruhango. Umuyobozi uhagarariye ababyeyi barerera muri iri shuri ya Centre Scolaire Amizero Gahamanyi Nathaneli avuga ko ngo mu by'ukuri iri shuri ryakomeje kuzamura ireme ry'uburezi umwihariko muri aka karere ka Ruhango. Kimwe n'abandi babyeyi baharerera bavuga ko ngo kera wasangaga bamwe mu baturage batuye muri aka karere yana abana kwiga mu tundi turere baturanye. Avuga ko ngo wasangaga hari ababyeyi bimukaga bitewe n'uko ngo baburaga aho abana babo biga maze ngo bakajya gutura mu tundi turere kurikiye kujya gushaka ishuri ariko kuri ubu ngo kuvira ishuri rya mara kuhagera gerizamura ireme ry'uburezi. Ishuri ryashinzwe mu gihumbi 1998 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Igihugu cyakirimo kwiyubaka, amashuri ari make, abana bakora ibirometero byinshi bajya ku ishuri, ubucucike mu mashuri. Ni ibyo ngibyo ishuri ryaje gukemura. Turabona ko dutuye mu mujyi rwagati. No kuri ishinga rero yashinzwe hagamije gukemura icyo kandi no guteza uburezi imbere. Abanyeshuri baba ari bake mu ishuri barimo bose kubakurikirana no kubaha mu kubegera bakabaha ubumenyi ndetse n'uburere bikwiriye. Ikindi ni uko mu ishuri ubwaryo
iri shuri rya Centre Scolaire Amizero bafite na gardien niyo hantu hambere rero bayimeye ko abana b'incuke babasha kubaha kubadufatira nk'ababyeyi mubwo kubaha uburere n'uburezi mu mitsindire urumva bakurikiranwe neza ni ikigo kiri cy'intangarugero muri uyu mugi mu byifuzo by'aba babyeyi barifuza ko ngo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwabaho ubundi butaka maze bakagurira ishuri kuko ngo aho rikorera babona hari hato cyane twifuza nk'ababyeyi twifuza ko bakongera ubutaka ikigo kikaba kinini cyane kuko abarimo kukigana ni benshi hanyuma bakongera n'amashuri menshi ku buryo abana bazajya biga na secondaire kazuba ndetse byabwiza na kaminuza kazi buriya muko utera imbere bisaba guhora utekereza kure unifuza ikigaragara ishuri ifite ubutaka butoya ubutaka butoya ushobora kwaguka ariko buriya igihugu cyaduhaye kwishakamo itagahamwe ngo kwishakamo ibisubizo nayibonye kuri iyi nyubako iri mu bigo bwa etage igisigaye no gushaka ubushobozi kuko barafite indoto barafite indoto ishuri gafite indoto yo kugira na secondaire buriya bakabikunze bizagushimisha ababyeyi umwana akajya atangirira ahangaha ishuri ry'incuke akayiga amashuri abanza agakomeza na secondaire byatunezeza cyane uwo muhawe Aloysia umuyobozi w'iri shuri rya Centre Scolaire Amizero agana na BTN TV avuga ko ngo ashimira leta y'u Rwanda by'umwihariko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda wazamuye ireme ry'uburezi mu Rwanda kuri bakavuga ko ngo iby'ubuyobozi bw'iri shuri babikesha leta y'u Rwanda gusa nawe agaragaza ko ngo zimwe mu mbogamizi bafite ari ukugira ubutaka buto zari nkeya shyiramo n'abagabo kugira ngo bongere imbaraga mu ishuri bityo ishuri ribasha gutera imbere ababyeyi icyo tubasaba ni ukugira uruhare rukomeye gufasha kurera abana babaha ibikoresho by'ishuri bihagije nk'uko tuba twabasabye batanga minerivare ku gihe kuko aribo bagize ishuri ni bo bafatanyabikorwa ba mbere tugira icyo twifuza rero nuko dufashijwe n'akarere batwongerera ubutaka kuko ubutaka dukoreraho ni bukeya ni buto kugira ngo tubashe kugera amashuri dufite ndetse tuve no mu cyiciro cy'incuke na primeri tujye mu mashuri yisumbuye naho umwe mu bayobozi w'umurenge wa Ruhango wari witabiriye ibi birori avuga ko ngo agiye gukorera ubuvugizi iri shuri maze ngo ubutaka bifuza bakazabuhabwa maze ngo bakagura ibikorwa byabo muri rusange njyane n'ubutaka kuba ari gutaho wenda ntambwe narindizi ariko baramutse bengereye nk'ubuyobozi kuko n'akarere kacu kifuza koko ibigo nk'ibi bifite aho biba n'aho bijya kandi bijya imbere cyane niba twegera nk'ubuyobozi tuzabakorera ubuvugizi ikigo cyabo cyaguke rwose na kaminuza ngira ngo murabizi ko tuyikeneye iri shuri ryashinzwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani ku nshuro ya 17 kuva iri shuri ryatangira nibo bamaze gusohoka muri iri shuri kuri uyu munsi abarangije muri iri shuri ku ijana na 54 abigaga mu mashuri abanza barangije bagera kuri 82 naho abiga mu mashuri y'incuke bagera kuri 74 iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo abaturage bakoresha ikiraro cya Busoro cyo mu murenge wa Karago w'akarere ka Nyabihu baravuga ko kibabangamiwe bitewe n'uko cyashaje ngo aho bamwe bagwamo ngo ndetse n'ibinyabiziga bikaza kugwamo aho basaba ubuyobozi ko bwafasha iki kiraro kikaba cyasanwa Gaston Nirembere aba baturage baravuga ko iki kiraro kibafatiye runini ku bijyanye no kubafasha kubona uko bageza umusaruro wabo ku masoko ariko ngo kuri ubu kibateje impungenge ndetse n'imbogamizi zikomeye kubera imiterere yacyo no kuba kigenda gisaza bigatuma ibinyabiziga ndetse n'abantu badahwema kukigwamo tuguri dufite imbogamizi zikomeye kuzo cy'iki kiraro imodoka umushoferi rwata guhambuka amazi ayahagarara bakamuyobora ejo ndi kusaba tu imodoka bishake yaguyemo ijanye bishake ku gatongo baho kugira ngo tubone imodoka iza kudupakira umusaruro w'ibirayi kureba mu kiraro bagi kibazo n'umumotari nta wacisha umugenzi ni ukuva agasunika mbega nta muntu wahura n'undi nta moto yahanyura hari kunyura umugenzi nta mugenzi wahanyura hari guca igare kuko
aturuye gatoya irute yagoma kiraro kiduteye impungenge n'ejo ubundi imodoka yaguyemo yari janye bisheke ukubona ko kiraro cyatsitse kubera ikibazo cy'ibiti ubu kibaye cyubatse neza nk'uko abandi bubakaga ibindi biraro ubu nta kibazo tuba dufite rero ubu ngubu cari dutse hano hageze ibirayi birayi nukorera hano abaturage bagahomba rero dufite ikibazo cy'iki kiraro hano ikiraro kiratubangamiye cyane kubera ko imodoka zihora zigwamo ngenturanye nacyo neza ubwo umusaruro twasaruye abaturage ukananirwa kugera aho uri buje kugihe kuko iyo ibirayi bikamara nk'iminsi itatu batabipakiye birushaho kubora ugasanga umuturage arahombye bigatuma icyo kiraro gikomeza kutubangamira kiyo umwana muto yagiye kwambuka ikiraro agiye nko kuvoma amazi yo kunywa bisaba kuba uri hafi n'umubyeyi we kugira ngo atagwa mu gasanga kiratubangamiye cyane kiraro urabona rese no kuba cyaba kidufasha gutembeza umusaruro ariko nanone ni n'iteme riduhuza neza na Gishwati kandi Gishwati naho havayo amata hakavayo n'imbaho n'ibindi bikorwa Mugororo kuba gihagaze urumva ko hari ibintu byinshi bihagaze kandi byo bibe natanga nakazi n'ubundi mu Banyarwanda muri rusange. Bamezi y'ikiraro irahari modoka nk'ubu iyo zije gupakira ibiraye teza cyambuka habiye bibaye ngombwa abakarani bagaherezanya bamwe bikora ku mutwe bajyana hakujya y'ikiraro imodoka zigasubira zidapakiye igiciro cy'ibiraye kikagwa kubera ibiraro bari kuvuga bati ikiraro ntago turacyambuka ugasanga niwe ikiraro wagombye kukigura nka 350 kiguze 330 bitera imbogamizi y'ikiraro. Iya umusibo wejo haguye mu Daihatsu bayipakura hara hejuru ubu kuzayibwira ngo izagaruka akazi igarura umuzigo na ntiyakunda kuko hagira impanuka kubera uburyo iki kiraro gifatiye runini n'aba baturage barasaba ko cyakubakwa mu buryo burambye kugira ngo gikomeze kubafasha kubona uko bagize umusaruro wabo ku masoko ndetse byoroshye n'ingendo ku baturage bakoresha ibinyabiziga bakanyura kuri iki kiraro turugusa bavugize ko bacubaka mu buryo burambye bakicubakisha beto kuko ibiti bisazaga vuba dushaka igiti kikamara icumweru kimwe ikintu turi gusaba ubuyobozi ni ukugira ngo mutuvuganire mwewe muba muragera mu nzego zo hejuru mugomba kutuvuganira iki kiraro cyacu bakacyubaka ubu baradutarutse baje kubaka ikiraro kuri nyiragikokora kandi bahise hano iki kiraro cyacu bari kukireba nsaba ngo mudufashe mudukorere ubuvugizi badukorere ikiraro kugira ngo n'abantu iyo bagiye ku ishuri bisaba kugira ngo muzindukane muhagarare ku kiraro mubambutse nabo baje baragera ku ishuri ku gihe babashe gutsinda twubakira ikiraro gihuse kijyaniranye n'iterambere ku buryo nta mbogamizi cyatera erega nk'umuntu uzanye imodoka yari guze miliyoni 12 ku kiraro cyagumye gukoreshwa na miliyoni 5 ugasanga yihombeyemo burya bari imbogamizi nabo bafite twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buteganya gukora kuri iki kiraro maze duhamagaye umuyobozi w'aka karere madame Mukandayisenga Antoinette ntiyitaba telefone tumwoherereza n'ubutumwa bugufi dusoza gutegura iyi nkuru atarabusubiza ubwo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buzaba bwagize icyo buvuga kuri iki kibazo iyi nkuru twazayigarukaho mu makuru yacu ataha nkuko abaturage bakoresha iki kiraro cya Busoro cyo mu murenge wa Karago w'akarere ka Nyabihu bakomeza babivuga ngo imyaka igera ku 10 irashize bahanganye n'ingaruka baterwa n'iki kiraro dore ko ngo babuze uko babigenza birwanaho maze bagashaka ibiti bakarambikaho ariko ngo nabyo ntibimare kabiri aha akaba ariho bahera basaba ko iki kiraro cyakubakwa mu buryo burambye Gaston Nirembere BTN TV Musabyimana Ernestine utuye mu murenge wa Mageragere aratabaza nyuma yaho umugabo we amuteye agashaka undi mugore ngo ariko ari kubabazwa n'uko uwo mugabo agaruka ashaka kumwica Jeremy iradukunda uyu muturage yitwa Musabyimana Ernestine atuye mu murenge wa Mageragere avuga ko yaje gutabwa n'umugabo witwa Nshimimana Jean Bosco akamutana abana akajya kwishakira undi mugore gusa kuri ubu ngubu uyu mudamu avuga ko uyu mugabo ahora amubwira ko azamwica kugeza ubwo agarutse muri uru rugo agasahuramo televiziyo ndetse n'amafaranga uyu mubyeyi yari abikiye itsinda agera ku 180 uyu mubyeyi akavuga ko icyo ari ikibazo gikomeje kumukomerera cyane umugabo wanjye twarasezeranye byemewe n'amategeko yaje guturugo aturugo 2008 twashakanye 2008 none waturugo 2014 aragenda ahita ashaka inshoreke iyo nshoreke ahita yishakira mu mutungo twari tumaze kugeraho mu mitungo twari tumaze kugeraho hari harimo moto yajyanye tumaze kuyigura ajyana aragenda n'izo nzu ebyiri twari tumaze kubaka na zahita zishakira mu inshoreke yantanya abana batatu
none ahita agenda ahita ashakiramo inshoreke muri izo nzu ndi tuzana nkomeje kurera abana ariko igihe kiragera nza kuvuga nti reka njye kumurega ndore yuko wenda ari cyo yamfasha kurera abana ngaze agaruke mu rugo yamaze kumva yuko njyewe nagiye kurega ahita aza mu rugo aje kunyica nkuko yari yarabivuze nkimara kubona akaje kunyica nibwo nahise nange niruka nkamva mu rugo ndahunga kuko ntago watinyuka guhagarara imbere y'umuntu yaravuze ko azakwica abonye ko ngiye nibwo abana bahamagaye batetuzanira urufunguzo ndababwira nti nagiye ku rusengero abana barambwira ngo reka baze kururebayo ndababwira nti niho nahungiye muze kundebayo ubwo abana bahise baza batwara urufunguzo ngo bakingure bafate ibyo guteka bamaze gukingura nibwo yahise afata ibyo bintu arabisohora yaragiye ahita ansahura amafaranga nari mbikitsinda 1984 ubwo ahita ntwara na televiziyo yari ihari iyo televiziyo nyine yari yahitwa twahise tuyigura nuko ahita yitwara akomeza yifuza ko ngo yahabwe ubutabera dore ko inzego zose yagerageje kuzegera azimenyesha iby'amakimbirane afitanye n'uyu mugabo we gusa nibagira icyo bamufasha ngo dore ko ikibazo nyamukuru ari uko uyu mugabo yataye uyu mugore akajya gushakira mu mitungo afatanyije n'uyu mugore agashakiramo indi nshoreke aricyo giteza ibi bibazo byose njye nasabye yuko basohora iyo nshoreke mu mutungo byibura uwo mutungo mfatanyije n'umugabo none ngiye wenda tukaburana n'umugabo azamara kugabana wenda ubuyobozi bumfashije njyakaba ari bwo wenda uwo mutungo bazawusubiramo bawutsindiye ko ari uwabo ariko noneho bakaba barambwiye ko inshoreke bayifunguye ikaba yarasubiye muri uwo mutungo bamwe mu babyeyi bakurikiranye iby'aya makimbirane y'uyu muryango bavuga ko hatagize igikorwa ngo hagati y'uyu muryango ngo umugore yazica umugabo cyangwa se umugabo akaba yakwica umugore ariho bahera basaba ko uyu mugabo n'uyu mugore batandukanywa ngo kugira ngo bakumire ibibazo byazavuka nyuma y'aya makimbirane bakomeje kugirana babigenza ari ukubatandukanya mbese umwe akamenya uruhare rw'undi akamenya naho abana bahereye kuduhorana ubwoba yaje tuba tuvuga tuti none aramwica kandi byanabaho ugibona abantu benshi bapfa kubera amakimbirane aho kugira ngo bazicane noneho buri muntu leta ivuga ati ibi ngibi nibyo dushingiyeho ibi bizarera abana nawe mugabo afata ibi ngibi hanyuma buri muntu agira icyo yigenga muri we bageneye abana kuko abana nk'ubu afite abana uyu mwana ari gukora ikizamini nk'ejo ageze atya agatsinda sungubu gusa umugore abona ubushobozi burihirira aba bana akabona n'ubusigara butunga abandi nawe akimenya ubwo rero njyewe icyo nifuzaga yarenganurwa leta ikagira icyo ibigenza ikabagabanya kuko impfu ziri kubaho turi kumva byinshi ni ibintu by'amakimbirane by'abagore n'abagabo bishingiye ku mutungo ku ruhande rwa Hategekimana Silas ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mageragere yatangarije BTN TV ko iby'iki kibazo atarabizi gusa agiye kuba yagikurikirana kikaba cyahabwa umurongo mu rwego rwo gukumira aya makimbirane nimba mwabanaga n'umuntu mushyize hamwe mwarashakanye imitungo kugira ngo mwese ubashe guteza imbere umuryango mugashaka kwitangira kwicisha ku ruhande niyo mpamvu itegeko rihana umuntu nk'uwo urumva nta n'icyo gifasha abana kandi abana ari ababyeyi babiri nawe afite inshingano zo kumenya uburere bw'abana hari batuye amashuri n'imyambaro byinshi ntabwo n'ubuyobozi tuzamufasha bari n'umurenge wa Kigabo niba ngombwa ashyikirizwa ubutabera hano kuko ubwazo icyo ni icyaha yagombye kuba hari aba baturage batuye mu kagari ka Runzenze bavuga ko aya makimbirane amaze igihe ngo dore ko uyu mugabo ahoza umugore we ku nkeke ndetse rimwe na rimwe akamutera mu masaha y'ijoro bikaba ngombwa ko uyu mubyeyi ava mu nzu akirukanka ahunga uyu mugabo ariho bahera basaba ko ngo yarenganurwa bakaba batandukanywa umwe agafata imitungo ye n'undi agafata iya kugira ngo bazicanire mu nzu Ngendi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Kurashaka tukomereze mu karere ka Rusizi aho bamwe baturage bavuga ko bahangayikishijwe na zimwe mu nsinga z'amashanyarazi ngo bamanitse ku biti aho bavuga ko ibi bishobora kuzabatera impanuka zitandukanye Akimana Ernest Aba baturage bavuga ko bishyize hamwe bagakurura umuriro w'amashanyarazi cyakora imyaka 10 irashize none amapoto amwe yaraguye ayandi arashaje imisinga z'amashanyarazi zifashe ku biti bya gerevera biteye ku muhanda bibisi bakaba babona ko bari mu byago kuko isaha n'isaha hagize insinga ishishuka byatera impanuka zanabambura ubuzima twaraburaniwe tuburo twabwira abayobozi abo bashinzwe REG bakaza tukagira ngo baje kubitunganya bakabisiga uko nguko
tugakeka yuko haruza bazagaruka bakabitunganya birangira n'ubundi bidakunze amapota atangira rabora atangira ragwa abaturage rero twatwiyaranje twatwiyaranje umuntu akafata akazirika kugera veria undi agafata akazirika kuvoka undi agashinga gati akazamura ngo arebe ko bitakora impanuka wenda bikica abantu bigakora accident n'ubundi byahitera ariko nibwo bushobozi bwacu nibwo bubasha dufite umuntu arwanisha ingoni afite ubwo nibwo bushobozi dufite ariko dufite abandi batureberera banabyize banabishinzwe dukeka ko baba banabihemberwa bakwiriye kuba babikora icyifuzo cyabo no ko bahaguma pota afashe insinga bagashyira umutima mu gitereko kuko ngo bahora bikanga impanuka turifuza yuko badufasha vuba vuba bishoboka kugira bitazaduteza impanuka bikica abantu turatabaza rwose turatabaza n'ubutuzi ko bishobora guteza impanuka anytime ariko nta kundi twabigenza dutabare dutabare rwose natwe dufashe duhe umuriro nk'uko abandi bose babahaye umuriro nk'uko na gahunda ya leta iri kuko tugenda tunyumva ku maradiyo n'amateleviziyo no ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati turashaka ko u Rwanda rugira umuriro twebwe rero ibyacu si n'umuriro ahubwo bimeze nka agisida kandi ikindi nako kariro nubwo tunavuga ngo karahari kari mu biti ariko nta n'icyo katumariye ntiwagashyiraho imashini ariko ntidukeneye itara gusa kugira ngo twiteze imbere dukeneye no kubaho dukeneye no kubaho abantu bagacomekaho akamashini kogosha abantu bagacomekaho akamashini kabaza abantu bakaba bakora urugi basudira bifashishije posita sude bikemera umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu rege mu karere ka Rusizi Ciza Francis amara aba baturage impungenge kuko ngo bazatangira gushinga amapoto mashya mu kwezi kwa cyenda uyu mwaka hari n'abarwiyemezamirimo bazahabwa amakontara na rege baraje nabo twarahasuye turi kumwe na ekipe y'akarere hari mu hantu hagiye kubakwa imiyoboro mishya intansi na bazansi bakajyamo na taransi kuko n'iyo miyoboro mubona ubwayo ntabwo babona amashanyarazi ahari yagombye kuba bitangiye muri uku kwezi kwa cyenda rero kujya kubwira abaturage ngo mwishakeho ibyo biti bimwe ni ukubavuna kuko nabo bamwe barabigura kandi gahunda ihari yo gukora ibiranga bifite n'ubuziranenge kugira ngo ibyone byayo ayo marini ni yayandi abaturage bikoreraga muri za 2011-2013 nubwo ariko n'ubu niyo twaba dufite amapoto mazima ntabwo wafata ipoto nzima ngo uyishyiremo bazaza gukora indi n'inye sitandari mu kwa cyenda ahubwo ikikenewe ni iki nibyo abatekinisiye banjye bambwiye hakenewe byinshi kuko harimo taransifo babazemo taransifo nubwo uyu munsi abacana amashanyarazi bageze kuri 61% leta y'u Rwanda yihaye intego yo ku mwaka w'2024 abanyarwanda bazaba bagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi ku kigero cy'100%. Akimana Ernest, BTN TV, Intura mu karere ka Rusizi. Ho abamotari bari bavuye mu karere ka Muhanga bakoreye gisa nk'imyigaragambyo mu mujyi wa Kigali ngo nyuma yo kubeshwa na perezida wa koperative yabo ngo ko baje kugabanira amafaranga mu mujyi wa Kigali bahagera akayabima. Jeremy Iradukunda. N'abanyamuryango 300 bibumbiye muri koperative ya Kotarave Momo. Abana b'amotari iyi koperative ikaba iherereye mu karere ka Muhanga bakoze ibyisa nk'imyigaragambyo mu murenge wa Gikondo mu mujyi wa Kigali ubwo perezida w'iyi koperative Senyundo Gerard ngo yabasabaga ko bazaza bakagabana amafaranga bari baragurishije imwe mu nzu bari baraguze hano mu karere ka Muhanga agera kuri miliyoni 12 gusa bageze hano mu murenge wa Gikondo ngo uyu perezida w'iyi koperative byaje kurangira abimye amafaranga nyamara ngo n'ejo hashize nabwo yari yabateranyirije muri sitade ya Muhanga ababwira ko agiye kubaha amafaranga ababwira ko ngo bwije ngo azayabaha ejo ari byo byatumye bakora ibi bisa nk'imyigaragambyo. Duha amafaranga yacu tumwereka n'imigabane we ashaka kwiruka ashaka kwiruka turamutangira
itaje atahamagara polisi ziraza turabasobanura bumva ko ari ukuri bakasanga ari abantu baje batanga amafaranga yaje yandika tutazi natwe kandi n'ibyo n'abayiguze ubwo bapangaye niba bari mu turabakura amazi subiza inzu yacu baje n'abakuru tubonana ze hasi mu banyamuryango nkuko twamutoye tumubwira ikibazo agikemure kuko kwebwe nawo nubwo tuvuga ngo agikemure amafaranga barayafite mu aramunzu bayaduhe twitege twitaye ubwo perezida w'iyi koperative yasohokaga ngo agiye gucika abamotari baje kumufata mu mashingu barangije bamusubiza aho bari bari gutangira amafaranga ikubagaho ariko nyuma y'igihe gitoya polisi ikorera muri uyu murenge wa Gikondo bahita baza bamujyana kuri sitasiyo ya Ribu iherereye ni Gikondo ari nabwo twageragezaga kumuvugisha ku murongo wa telefone ngo twumve icyo avuga kuri ibibazo byose telefone ye yanga gucamo ibi nabyo byabaye ubwo twageragezaga kuvugisha urwego rushinzwe ibijyanye n'amakoperative RCA nabyo ntibyadukundira ku murongo wa telefone aba bamotari bakomeza basaba kurenganurwa aho kwirirwa basiragira bakoresha amwe mu matike ndetse batari buze no gusubizwa ngo bikomeje kubarambira bakaba bakorerwa ubuvugizi bakaba bahabwa amafaranga yabo ngendije Khami iradu kunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali aho mu karere ka Gatsibo umuturage haratabaza basaba bagira neza kumufasha akaba yakwivuza ngo urwayi amaranye igihe kitari gito umuyange Jean Baptiste ni umuturage witwa Magize usanzwe utuye mu karere ka Gatsibo ari kugaruka ku burwayi avuga ko bukomeje kumurembya nyuma yo kubura ubushobozi bwo kwivuza nge nitwa Magize Esidarase ntuye mu karere ka Gatsibo umurenge wa Gitoki akagari ka Bukomane umudugudu wa Gakire nafite ikibazo cy'uburwayi maranye igihe kirimo ipyiko n'umugongo ubwo nageragezaga kwivuza nabashaka kwivuza nkiri mu cyiciro cya mbere ariko biza guhinduka icyiciro cya mbere kivaho ubu nagiye kwivuza ngiye kwivuza ku kigo nderabuzima cya Kabarore uburwayi bwanjye babiri burabananira babasha kunyohereza ku kigo cya Kiziguro Kiziguro naho babashe kunanirwa bantarasifera mu bitaro by'i Kanombe kugiye guca muri skaneri kandi mu by'ukuri nta bushobozi ifite ubwo mu ndeba kuno kuko nandi mu cyiciro cya mbere asaba umugira neza wese kuba yagira icyo amufasha akabasha kuba yakwivubuza kuko ngo ubuzima bwe bukomeje kumucika bureba icyo nasaba abandeba cyangwa se banyumva nuko bampaye transferi nkagumya kurembera mu rugo kandi nkabura ubushobozi bwo kuba nabasha kujya kwivuza i Kanombe nuko haramutse harabanteye inkunga rwose byafasha kugira ngo mbashe kwivuza kuko nintivuza iyi ndwara afite ubwoba ko ishobora no kunanyica kuko niyo ndyamye cyameze gute niyo ngiye kwihagarika sinjye nihagarika n'inkari nzima wapi ubwo murumva ko ari ikibazo kinkomereye wabona ubufasha yabunyuze ubwo wabona ubufasha yacisha kuri nimero
yanjye ibaruye kuri mageza Esidarase ni 07/8/6815. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Renge wa Nyamata abarinzi barariraga inyanya barakekwaho kuziba bakanasiga batwitse inyubako zari zirimo. Ndahiro Valence Papi. Amakuru yitwikwa ry'iyi nzu yakoreshwaga mu buhinzi bugezweho izizwi nka greenhouse mu ndimi z'amahanga yari yerereye mu mudugudu wa Kayenzi mu kagari ka Kayumba mu murenge wa Nyamata. Byamenyekanye mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 26 2023, aho umwe mu baturage uzwi nka Kamufozi ari nawe wakodesheje iyi greenhouse Ndayishimiye Emmanuel yageraga muri iki gishanga ngagasanga iyi nyubako bamaze kuyitwika. Aya makuru mbese twayamenye natwe bukeye kubera ko uyu mupapa ninge wamukodesheje igiri. Noneho rero ahingamize inyanya zitangiye kwera zitangiye gusarura, umukozi basa naho bananiranwa avuga ko ngo atamwishyuye, ariko yagiye kumureba aho akora kandi kazi yataye akazi. Ubwo rero nibwo yazaga ati tahire kuva ngo akazi kanjye ukagata ikindi. Nibwo ashimbuje uriya kandi nawe wubatse iyi green. Amushimbuje rero bucya mu gitondo atubwira uko bimeze gutya. Nje kubireba naye nibwo namuhamagaraga aza kubireba uko bimeze. Bamwe mu baturage bashimangira ko ngo yaba yatwitswe n'umukozi wayirindaga uzwi ku mazina ya Sibomana na Stasi, ngo kubera yuko bari bamubonye yarari kumwe n'undi musore wari usanzwe harinda ngarika kaza kwirukanwa, bakababona bikoreye inyanya bagiye kuzigurisha, icyo bashingiraho bavuga ko aribo baje kwatwika mu rwego rwo kuyobya uburari. Ibi ntabwo bikwiye n'igikorwa cy'indengakamere gikabije. Makuru twayamenye mu gitondo tubyutse tugiye mu kazi twumva ngo hatwitse, tuza tuje kureba uko hameze, usanga byagenze gutya. Rero ikigaragara cyo ni uko kugira ngo batwike hano hantu urabona ni umuzamu wabiteye, ariko urabona ko barafite ikindi kintu hari bapfa n'umukoresha wabo, ntago wapfa kumenya ibyari ugomba kubiryozwa akishyura n'ibyo yangije, noneho nyirabyo agasubirana ibintu bye. Jyewe urumva uwo yahaye kuharinda njye ndabona atarinze neza akazi ashinzwe, kuko yaje arangije aragata, amaze kugata bamufatana n'inyanya ngo yagiye kugurisha, ajyanye n'inyanya agiye kugurisha aho yaziye kuzigurisha bahava. Sibomana na Stasi ahakana ibyo ashinjwa n'abaturage, ahubwo agashimangira ko byakozwe n'abandi bagizi ba nabi, ngo kubera yuko we ngo ibitotsi byamufashe agahita yitahira akajya kuryama, yagaruka agasanga hamaze gutwikwa. Igiri ni havuze ntago ari njye bayitwitse, ntago nari kwitwika ku mugabo nta kintu mfana, nta n'ikibazo mfitanye nawe. Ugezeho natwika igiri ko hariye saa cyenda nagiye kuryama, mu gitondo mbyutse nsanga hameze gutya hahiye, igitotsi cyakinkwa ntabwo nari kuva nsanga ngo ngeze gitondo ntarasinzira. Ndayishimiye Emmanuel wakoraga buno buhinzi bw'inyanya bugezweho avuga ko ari igihombo gikomeye kuri we, ngo kubera ko ibyangirijwe byibura bifite agaciro katabarirwa munsi ya miliyoni 12 z'amafaranga y'u Rwanda. Iki gikorwa kimaze gukorwa mu gihe hashize amezi agera mu 8 ntangira ishoramari, nayo imaze gusaruramo sezo ya mbere nayo imaze gukuramo hafi nk'ibiro bigera muri 800 cyangwa 900, nayo isigajemo redi n'ukundi kwezi kuko zigomba gusarurwa nibura amezi 2 n'igice. So nashyizeho umukozi yari umuzamu cyaje kuntera impungenge cyangwa se cyaneye no kwitekereza byinshi ku bugome bw'abantu, nuko umuntu urindishije ikintu ariyo wa mbere ugira gute usubira inyuma akabyangiza, arangije kwiba ikigaragara nuko yasubira inyuma akongera akagira gute akatwika. Umuntu ukora ikintu nk'iki kimutunze kandi mwese mukikuraho uburyo bwo kurya aribyo batunze atari iby'ishoramari baryagutwaye, ubugiye nabwo ko ngize igihombo. Iyi nzu ubona ihagaze hano hepfo ifite agaciro gahagaze miliyoni 12, udashyizeho ibirimo imbere yagomba gukorwa muri icyo gihe ngo bibara byose ushobora gusanga bibagaze nka miliyoni 16 cyangwa 14. Kandi iki kintu ubona kiba gifite garanti y'imyaka 5, nubwo ngo rwaba mpombeje jyewe hagati ya miliyoni 25 na miliyoni 40,
bashombusa uramo mu gihe cy'imyaka 5 mpombye inyubako mpomba n'ibihingo byagomba kujyamo nirengagije n'abandi baturage byari bitunze kuko bahembwaga daily umunsi ku munsi umunyamabanga cyangwa bikorwa aka kagari Kakayumba ashimangira iby'aya makuru ndetse akagira n'icyo asaba abaturage nitwa Uwera Justin umuyobozi w'akagari Kakayumba mu murenge wa Nyamata abayobozi tumaze kumenya igikorwa mu gitondo twihutiye kuhagera tuvugana na banyirubwite twahabasanze bahadutanze amakuru rero twamenye nuko umuzamu waharindaga mbere ejo yari yamwirukanye nyirubwite tunamenya yuko yarayazanye undi turakomeza turakurikirana koko uwo muzamu undi yari yatorose nawe uwo yarayaharaje turangije turamufata turamuzana tumubaza amakuru abanza kutubesha besha ariko nyuma abaturage baza kuduha amakuru batubwira ko babonye nijoro bikoreye inyanya ari kumwe n'uwo wa mbere cyo rero twakoze nk'ubuyobozi twasikariza abaturage kuzajya batangira amakuru ku gihe kandi twasikariza abaturage ba hano nuko umuntu azajya yanjura umuntu waje aho hantu koko nk'ubwo twabarinze dusanga amazina y'uwo mukozi waruhasanzwe ntagazwe handanga muntu ye muri mace no kumufata biragoye ariko amahirwe tugize nuko uwo mugenzi we nawe yemeye ubwo rero kangurambaga burakomeje kugira ngo abantu bazajye bubahiriza igikorwa cyo kwandika umuntu waje aho hantu mu kayi y'abinjira n'abasohoka inzego z'umutekano zahise zita muri yombi Sibomana Anastasi wari usanzwe arinda iyi nyubako yayihinzwemo zino nyanya mu gihe uwo bikekwa ko bafatikanyije kwiba inyanya we yari agikomeje guhigwa bukware BTN TV mu karere ka Bugesera Ndindahiro Valensi Papi dukomereze amakuru yacu mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Munini aho abaturage bavuga ko ikibazo cy'inzoga z'inkorano zikomeje guteza umutekano muke muri ako gace Mahoro Samson Masani mugoroba umunyamakuru BTN TV yerekeje mu karere ka Nyaruguru aha ni mu murenge wa Munini hafi ibiro by'uyu murenge bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo barambiwe cyane n'urugomo rwa hato na hato runze kubera muri aka gace ariko ngo rukunze guterwa n'ubusinzi bukabije ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga muri aka gace abaturage bari bari kurwana ariko wareba hafi ya bose ugasanga banyuye kuri kamanyinya ibyo wabonaga ko biteye ubwoba cyane bitewe n'imirwano wabonaga kwikomeje gufata indi ntera bakeka ko ngo aba basore akenshi na kenshi batabona amafaranga banywera kuva amasaha mu gitondo bakageza amasaha nimugoroba kandi biba umunsi ku munsi nyamara bakavuga ko akenshi na kenshi ngo bigeze amasaha ninjoro abasore ngo birara mu ngo z'abaturage maze ngo bakarara biba kandi ngo bakajya kugurisha ibyo bibye maze ngo bakazindukira mu tubari banywa abaturage bagaragaza ko ikibazo cy'ubusinzi bukabije nk'ubu ukunze guteza umutekano muke cyane ko ngo n'inzoga babanywa usanga ngo ziba ari inzoga z'ibikwangari zitujuje ubuziranenge bari barimo banywera mu kabari kuri uwo mugabo batojana baravuga ngo nibasoke bajye hanze ngo ntabwo bakwiye kumubonaga ngo nibanywe ngo nibango bangu ngo bajye banywa amabye none ingwani turuka ngo batangira baragwana babakiza bakanga bakaguma bakagwana ubu ni ngombwa ari habaye muri Nyaruguru umuntu azazindukira mu kabari kuri makambu umugoroba ijoro rigera ari kuri makambu uwo muntu azabuzwa n'iki kurwanya batari kwa makambu azimushya mu tubari yego yerera kuita umukino nk'uko undi musaza nabarenje kwigura amakuru ugasanga barambiritse amafaranga nkwera nayo nkore umujura se uwo ni we wakubyaye mwana wanjye reka ayo mahane mwana wanjye reka ayo mahane akanashyira nuko tumugutwa ati mwana wanjye reka ibyo ngibyo wowe umusobe uguteza intambara kuko ari wowe uri kwiteza ntabwo burimo nose usanga umuntu mukaro kavatse inzu yo gusanya na runaka runaka akagungukaza umusanga ni ubusinzi nose urabona ati ubusinzi buri aho umuntu wabona ari muzima wabuza ati reka ibyo bintu akanga akabiko nafuza ko ngo ubuyobozi bwabo ndetse n'inzego zishinzwe umutekano zakibanda cyane muri murenge wa Munini maze ngo izi inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge ikaba zacibwa muri aka gace kuko ngo zikomeje guteza urugomo rwa hato na hato aho banakeka ko ngo byazanakurura n'imfu zitunguranye
kusinza keshi haraba harimo n'inzara nayo no moni n'inzara kuko je ni nimwe anzoka yanje nta kicari wo ufite kanze bikunze zangenda cyashye muha kuko mwatugerageza noneho bari abatoya bakajya kumirimo nkuko abasaza natwe tujya kumirimo wera bakaje bakamwe igikombe nkuko natwe tuje kugakira cyakorwa umuntu baramufata aguye mu ikosa nkaririya mu gitondo bakaba bamuzanya akagaza n'ubundi yahinduye nta gihindutseho bose bajya baturengana ba ninjoro batwiba no kumanywa baratwiba ku mugaragaro ukenga urugi rwawe ukagaruka usanga ibintu bateruye ku mugaragaro. Umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'aka karere ka Nyaruguru tubabaze ku byifuzo by'aba baturage bifuza yuko ngo urugomo rwacika muri aka gace ndetse n'izi nzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge zikacika muri aka gace eza kuri ubu nta kibuzi bw'aka karere buradusubiza ku by'iki kibazo. Ubutumwa bugufi twabandikiye nibadusubiza ndetse no ku murongo wa telefone twabahamagaye nibatwitaba igihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Urugomo nkuru iyo rukunze gukorwa umunsi ku munsi kunze guteza imvururu za hato na hato zikunze kuvamo imirwano nk'iyi ikunze gukomerakiramo benshi kandi bigakunda no guteza impfu zitunguranye. Abaturage bakifuza ko ngo izi nzoga zacika muri aka gace ndetse ngo bakarindirwa n'umutekano aba basore bakarekera gukomeza kubakubita. Iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samsoni ahanini mu murenge wa Munini ndi mu karere ka Nyaruguru nibereye mu ntara y'Amajyepfo. Kambashimi mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ive iradukunda wari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngewe ndi Marie Parnyonguru mugire ibihe byiza.